Nitwa Yveline, ndi kumwe na Dr Higiro na Jory. Wowe uri imbere? Nitwa Teta Maureen. Ndagira ngo umbwire, uramutse ugize amahirwe yo kuba Nyampinga w'u Rwanda 2020, ni iki wumva wafasha u Rwanda? Simvuga urubyiruko, simvuga abagore cyangwa abakobwa, u Rwanda n'Abanyarwanda muri rusange. Murakoze cyane. Ikintu njye nakumva nafasha u Rwanda muri rusange, nabinyuza mu mushinga wanjye. Umushinga wanjye ugamije kurwanya igwingira ry'abana kuva bakibatwita kugeza bafite imyaka 2, bitewe n'imirire mibi. Ikintu nakoresha cyane, icya mbere ni ukubanza gukorana n'inzego zibishinzwe, nkabanza nkamenya izo ngo. Ikindi, nafatanya n'ingabo z'igihugu zacu, ariyo Army na Police Week, mu kwigisha Abanyarwanda muri rusange gutera uturima tw'imboga. Ikindi njye numva nakoresha ni ugukorana n'abajyanama b'ubuzima mu midugudu. Thank you. Umurerwa Evelyn, yes or no? Ndamuha yes. Jean Pierre? Ndamuha yes. Thank you. Mutasi Jolly? So I will give you a yes.